wanjye muhorakeye natwaganaga nkura mukije ntera hejuru nkugeza nturihe minyamibwa ngendo kiziza buranga wari ibiganza bigaba amariza wari umubyeyi tukagusanga nongere nge ntikaramukura nyituze ukura nyituze ukura nyubwiza ukaba n'ingenzi koko uburenze nkwihoreza umutesi reku nakundwe n'ukuru urabikwiye nge nzakomeza ndirimbe ya mbyino y'urukundo rudakangwa n'ibita ntiruhindwe n'ihururu ntiruhoshe ngo ruhore cyangwa ruhonge ibibi rahira ukuze kusanga n'urusongo rwiza rusagamba nyakurama we rugasusurutse umurima wose narya ntirizime ntiriyumbye dore imivugo nteru y'urakanye gusendereze mu ruhanga nimara kugukwira uruhando nkwereka inshuti nakunze n'ingemba rushikirezi urevuga temba imbabazi nimumure barasa n'isimbi mwebwe mwamuturande kwa rirembo ryiza rimwe rita inyamibwa ndaje nkwisezerereho mushingwanye rero ubeho neza gitego mu babyeyi amahoro uri umutengatenya uruhu mucyura buhoro urihogoza ryikeza uri kemera nkiko uri icyunga miryango sigara neza inyange muhora cyeye uwa natwaganaga nkura mukije ntera hejuru nkugeza nturihe minyamibwa ngendo kiziza buranga twongeye kubaha ikaze abadukurikiye bose kandi turabasuhuza cyane abakurikiye 3D TV twibutsa gukora subscribe ndetse munakora share ku bandi bantu bose kugira ngo babashe gukurikirana ibiganiro byacu mudusigira comment kugira ngo tuzajye tumenya ibyo tubagezaho kandi bibageneye uyu munsi tubafitiye umutumirwa ni umumama umenyerewe mu ndirimbo cyangwa se mu njyana gakondo ndagira ngo dutangire tugusaba kugira ngo wibwire abadukurikiye murakoze cyane nitwa munganya inka Alouette ndi umuririmbyi mu njyana ya gakondo uri umuririmbyi mu njyana ya gakondo cyane cyane abantu iyo batangiye gukurikira ijwi ryawe iyo barimo kugenda bakumva abenshi bahita bumva ko iri muri ya njyana koko iryoheye amatwi ndetse inatunezeza twese ariko abenshi bakagira ikibazo cya mbere tubanza kwibaza mbere yo kwinjira cyangwa se kugira ngo tujye mu mwinjizo w'ikiganiro cyacu neza ko ngo waba uri umukobwa wa Kamariza niko kuri cyangwa kayirebwa
Murakoze kubimbaza. Oya ntabwo ndi umukobwa kayirebwa munda. Ntabwo uri umukobwa we munda. Uri umukobwa we gute? Ni kuvuga ngo kutubwira ngo ntabwo uri umukobwa we munda. Hari ubundi buryo uri umukobwa we? Yego. Ni umubyeyi nkunda, ni umubyeyi wandeze ataramenya. Ndi n'umukobwa we mu buryo bukomeye kuko ni umubyeyi mba hafi, amaze kumenya yaranyishimiye. Nasanze yarakuranye na mama wanjye cyane nk'abantu bafitanye isano. Hanyuma nanjye anyakira nk'umwana we kandi yishimira uburyo ndirimba nk'uko aririmba, biramunezeza. Rero ni umubyeyi wanjye ku buryo bw'umutima. Ni umubyeyi wa ku buryo bw'umutima. Ndagira ngo tugiye gufata umwanya uhagije kugira tuganire ndetse twinjiye no mu nganzo yawe nyirizina. Ibi bintu bitangira kuza byo kuririmba gutya byaje bite? Ntabwo nabona uko nsobanura uburyo byaje kuko ni ibintu nisanzemo. Nibyo nakuze mbisanga mu rugo. Nasanze iwacu nta zindi ndirimbo zihaba. Nasanze mu buryo bwo guhura kw'imiryango bataramaga muri izi ndirimbo za kayirebwa. Nuko nabisanze, nasanze ari ibintu mama akunda, ahora aturirimbira, ahora agenda aho ibyo arimo akora, ahuzi ko akunda umubyeyi abahuze hatora ibishyimbo cyangwa afite ibindi arimo akora, wumva agenda aririmbira karirimbo kakayirebwa agira ate. Ibyo rero nabikuriyemo, ntabwo niyizi ntangira. Mu ndirimbo zawe zose zikunda kugenda zigaruka ndetse no mu biganiro byose bigenda bigaruka, ukunda kugenda ugaruka ku ijambo riva ngo nagiye nkura numva indirimbo za kayirebwa arizo. Yaba kayirebwa ariwe muntu watumye ibyo bintu byinjiramo, cyangwa se ubwawe wumvise ari umuhamagaro wawe kuvuga ati nanjye reka ninjiye muri gakondo, uza kwisanga ufite n'ijwi rimeze nk'irye ukunda no kuririmba indirimbo se? Oya, ntago nabyize, ntago nabitojwe n'umuntu runaka. Kubera uko kuntu nakuriye mu muryango ukunda kayirebwa umuhozamo iteka. Iwacu abakobwa b'iwacu twagiraga igihe cyo kuririmba, twararirimbaga. Twabaga turi kumwe na mama aririmba, wakwica ikintu waririmbaga akagukosora ugakomerezaho tukabyiga. Twahoraga tuzumva ku maradiyo, twahoraga tuzumva ku makasete, nyine nizo zahoragamo. Hanyuma rero njyewe nagize ibyago byo kubura ababyeyi n'abavandimwe mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Hanyuma kuririmba byasaga nko kurira mu mwanya wo kurira. Ku bwanjye nahoraga iyo nabaga mfite umubabaro, mfite ikibazo mu mutima, waririmbiraga indirimbo zose najyaga numva mu rugo zarazaga. Byasaga rero nko kwegera mama, byari bimeze nk'aho negereye mama wanjye. Nibyo byampozaga, ni nayo mpamvu nakoresheje ijambo rivuga ko Cecile yandeze ataramenya ko indirimbo ze nazikurikiranye cyane zahoraga ziza bimeze nko kurira. Iyo nabaga mbabaye nizo zanzagamo, sinariraga ahubwo nararirimbaga. Hari ukuntu umuntu atangira gufata kariyeri ye y'umuziki cyangwa se y'ibihangano bye akavuga ati jyewe ahangaha tugeze none ntabwo nkirimo kubikora ku buryo butari ubw'umwuga, utangira kuririmba bya bintu byo kuvuga ngo bigiye kunyinjiriza amafaranga, ni nka ryari? Kunyinjiriza amafaranga ntabwo ari ibintu bya kera. Nabikoze ntangiranye na kayirebwa. Nibwo mpura na kayirebwa muri 2006 ngira ngo muri Fespad. Nibwo natangiye kubikoresha nk'amafaranga. Ariko ntabwo ubundi ntago nabikoreraga ku mafaranga, ubundi abantu baramenyaga tukiririmbira kuko aho ndi hose nkunda kuririmba. Ukunda kuririmba? Tujya tukubona cyane mu bitaramo byinshi cyane, yaba biriya bijya bitegurwa na Cyusa, kuko turabizi neza hari aho mujya muhurira mukaririmba, tukumva ariko igihe kinini murakunda kuririmba iz'abandi. Wowe ubwawe nta bihangano byawe utunga ku giti cyawe? Bya gakondo jyewe ntabwo ndabitangira. Urumva natangiye kuririmba kubera yuko byitwaga kurira. Ntabwo ari ibintu nakoze kubera ko narebye ko bifite ukuntu byinjiza amafaranga. Rero gutangira guhimba ibyanjye ntabwo ndazana ibyanjye ku mugaragaro, ariko ndacyarimo kugendera ku birenge by'abambanjirije, ibyo bakubanjirije ndetse unakomeza n'abandi bagenda bategura ibyo bitaramo byabo. Umarangiye kingana gute na Cyusa muririmbana? Ngira ngo ni nk'imyaka 2 n'igice.
imyaka ibiri n'igice. Uratekereza icyo gihe cyaba kikiri gike cyo kubanza kugira experience yo kubanza gukomeza kuririmba n'abandi cyangwa igihe cyawe cyageze? Uyu ariko ntabwo nkunda guhubuka. Ntabwo nkunda ibintu byirukanse cyane. Nkunda ibintu byitonze bikamenya neza ibyo ugiyemo, kuko niba narahagurukanye umuhanzi nka Cecile nkabari we ngaragaza imbere y'abantu, ndamutse nkoze ikosa ryo kwinjira mpubutse nkakora ibintu bihabanye n'uburyohe bw'abantu gutekerezaga cyangwa se uburyo babona gukora n'uburyohe bw'abanje ubwo abanyarwanda bakunze nkaburekura nkihutira mu bintu bitari byiza cyangwa bitanoze nk'ibyo ubona atangiriyeho. Naba nkoze ikosa rikomeye. Ushobora kuba ufite indirimbo zawe zikaba zitari zasohoka ngo zijye hanze, ariko ugasanga akenshi nubwo ukirimo kugenda uririmba izo ngizo z'abandi, ariko umwanya wawe nawe urawufata ukavuga uti nanjye mfite iyanjye ngomba kuririmba, cyangwa se mfite iyanjye nahimbye nubwo igihe kitari cyagera ngo nyishyire hanze. Iyo ndirimbo yawe ihari se nibura? Reka mbatere amatsiko mwihangane mutegereze imbere hari ibyiza. Hari ukunda abantu benshi bakunda kwibaza, ugasanga umuntu bavuga bati uyu nguyu uririmba iby'abandi ashobora kuba wadashoboye guhanga ibye. Ni amatsiko duteye, reka dutegereze ubwo igihe kizagera. Gatoya. Ego. Uwo muntu nawe ntimukamurebe nabi. Kuko buriya umuntu ashobora kuba afite impano yo guhimba adafite iyo kuririmba. Ego. Urabizi? Ego, birashoboka. Ushobora no kuba ufite iyo kuririmba udafite iyo guhimba. Ibyo mbivugiye kuvuze ngo umuntu ashobora kuba afite impano yo kuririmba ariko atazi guhimba. Ibyo birashoboka cyane, kandi nabyo ni byiza ko impano yigaragara kuko nayo bifite umumaro. Ariko jyeweho mushonje muhishiwe. Ni iki wabwira abantu bose iyo bumvise injyana ya gakondo bavuga bati iyi njyana ni ya njyana y'abantu bakuru gusa, urubyiruko ntabwo tuyiyumvamo, tuba tubona twe tutanabibasha, nubwo twabibasha twumva bitaturyoye. Ni iki wabwira nk'urubyiruko ruriho ubu ngubu rugitekereza gutyo kuri iyo myumvire? Buriya twese dutangira turi bato. Yego. Abantu bose bavuka ari utuntu dutoya, ari uduhinja. Ba bandi bibaza ko aribo banyiriye injyana nabo batangiye ari uduhinja. Kandi kugira ngo iyi nganzo cyangwa se igakondo igire imbaraga kugeza muri iki gihe turimo, nuko abo bavugwa ko ari iyabo bayihaye agaciro bakayishyigikira bakayibumbatira. Ibyo nabwira urubyiruko rero, abatoya nibitekereze bamenye abari bo. Kuko kudakunda umuco wawe sinibaza kuba wikunze wowe. Ntekereza ko wowe waba witesheje agaciro. So rero nibihangane batega amatwi neza, bamenye ko bakwiye gukunda kwikunda bo ubwabo. Kuko niba ukunda sogokuru wawe, papa wawe cyangwa mama wawe, nyogokuru, imiryango ukomokamo, uriwe ukaba ubikunda, ukwiye no gukunda umuco. Kuko umuco nyine ni wo twebwe bakuru. Niho tugana twese. Niyo mpamvu dukwiye kubikunda biki, kuko uru rubyiruko rubyanga rushobora kuba rufite rwibitsemo impano tutabizi, kandi nawe ubwo atabizi ko abishoboye. Akeneye nibura buryo cy'iyo mpano yaza aramutse abyinjiyemo byakwemera kandi byaba byiza. Ubwo rero ibyiza ni uko yabikunda akanabishyigikira, kuko niko kwikunda. Kandi turabizi neza ko agahugu katagira umuco karacika. Tukiri aho ngaho, nta kintu na gito kitagira imbogamizi nubwo cyaba gikorwa ku buryo bwiza. Ndimo ndashaka kugira nkwibarize nkawe, nk'iyo ukomeje kureba izi njyana za gakondo uburyo zikorwa ndetse n'uburyo abantu bagenda bazishyiramo ingufu cyangwa se abandi bakazitera umugongo, ubona imbogamizi mugenda muhuriramo ari izihe nkamwe mubikora? Imbogamizi za mbere ni ubwo buryo bw'uko abantu bamwe batabyiyumvamo. Izo ubwazo ni imbogamizi. Kuba uri umunyarwanda ukaba utumva indirimbo ikivuga, ishobora kuba irimo kuvuga ubutwari wakagombye kwitaho ukabukurikirana ukanabwigana. Hashobora kuba harimo urukundo wowe utazi wagombye gukurikirana kugira ngo ugarure uburyohe. Iyo ni imbogamizi. Icyo ni ikibazo. Ni ikibazo gikomeye cyane kandi byose ahubwo hariho byinshi biba birimo bigenda bipfa bishira kandi byakagombye kugumaho. Yego. Ukunda indirimbo za Kayirebwa cyane?
tukunda no kumva mu bitaramo kenshi aho uri hose abenshi bakunda no kuzisaba akabari ziririmba mu ndirimbo za kayirebwa harimo nk'indirimbo nibura uje uvuga uti wowe nangiye ngiye nubwo nayumva kuri radio mba numva ndi mu mwuka ibyo nabandi mu byose mfasha na radio tukagenda tukayiririmba indirimbo za kayirebwa ubusanzwe nkunda indirimbo nyirizina nkunda indirimbo cyane cyane inyarwanda ziranyura rwose ariko kayirebwa ni umwihariko ku mutima wanjye indirimbo ze zose burya ndazumva ndazubaha indirimbo ze zose ndazikunda indirimbo ze zose ndazubaha ntabwo nabona iyo mvangura kuko zose mba numva ziryoshye zose iyo nzumvishe naba ndi mu nzira ngenda naba ndi monkora ndazikurikira ariko ni uruko byagenda kose naho hari akarimbo gakomeza kakugaruka mu mutwe ubuti ndazikunda zose ariko hari akarimbo gakomeza kangaruka mu mutwe ku buryo niyo umuntu yantungura cyangwa se umwana mu rugo ahubwo yati ndirimbira indirimbo uhita wumva hari indi minsi imbere ubu si umubeshye indirimbo z'uyu mubyeyi ndazikunda ntakubeshye indirimbo z'uyu mubyeyi ndazikunda ariko nkunda izoroshye kuko indirimbo ze zoroshye zirimo amajwi meza nkunda urugero nk'iyi hari nk'indirimbo abantu benshi bashobora kuba badakunda kumenya yitwa rubyiruko ni ya kera ndayikunda nayo cyane ariko zose nyirizina ndazikunda gusa iyo ndayikunda cyane Yemwe rubyiruko bavandimwe wacu Yemwe rubyiruko Rwanda rw'ejo Nuhaguruka tugende dufatane urunana Mazi ndatana twitwa z'ubutwari Tujye gutanga umwanzi wa twese Udindiza amajyambere amajyambere y'u Rwanda rwacu Mbega bato binatwa ko bafite amatwara teye ubwuzu bana b'iwacu udari izuba ry'izuba soza rirabasekerane neza dukomeza ninga mu mugambi wanyu umurava maze mu rukundo bakunze u Rwanda duterane inkunga dukinde cyize nyine dusobetse ingufu nyinshi maze n'ubutatu ubuzira bateye inde bwatatanya b'indatwa muze burowe mu rwo warutarara eka ngo buhutice umugambi umugambo tagire neza mbega bato binatwa ko bafite amatwara teye ubwuzu nabyo mbishe ni nziza cyane ubonashoboye cyane kandi mamaruhete mbanze mbikubwira urakoze cyane noneho hagati aho ngaho dufite ikibazo nk'iyo urimo kureba iterambere turimo tugenda duhura naryo ubu ngubu ukareba uburyo ki urubyiruko rurimo kugenda rushidukira mu iterambere nta mpungenge ugira ku bamama tuzagira abahazaza cyangwa abasaza tuzagira abahazaza yego nk'umuntu mukuru umuntu yagira impungenge ariko nanone nongera nkagira imbaraga njye mpura n'abantu batandukanye hari urubyiruko rwinshi
njya mbona rukunda ibi bintu wenda ntirugira amahirwe yo kubyinjiramo ariko barabikunze kubona rero umuntu nka Cyusa umuntu nka Jire Sentore umuntu nazantore zose mujya mubona zihamiriza abana bibihame zanyamibwa kubona harimo abana batoya nk'abariya babyiyumvamo babihaye umwanya wabyo babikunze mfite icyizere ko imbere bizaba bifite izindi mbaraga bidafite uyu munsi ngize impungenge cyane uvuze kuri Jire uvuga kuri Cyusa ugaruka ku bihame ugaruka ku nyamibwa ariko ngize impungenge ndimo numva Kigali ndimo numva Kigali gusa nta mpungenge mufite ko u Rwanda rugizwe n'intara zigera mu murenge n'umujyi wa Kigali ko numvise harimo kugaruka mu mujyi wa Kigali gusa izo ntara zindi zirimo gusaguka ntago mujya mwibaza ngo zo zibayeho zite ejo hazaza ntago zizatuma umuco wacu ucika nari nkubwiye ijambo rivuga ngo mfite icyizere kwejo imbaraga bifite uyu munsi izaba birenzeho kubera ko buri ubwo ubwo tujya duhamagarwa tugahamagarwa nko mu ntara y'iburasirazuba mu ntara y'iburengerazuba mu ntara y'amajyepfo cyangwa y'amajyaruguru tukajya kuririmbayo ukabona abana batoya barishimye ukabona abashaka kubyiga ukabona abashaka kuguhamiriza ukabona arashaka kubyumva akashaka kukwegera ngo kubaze hariya naho ntago bizabura kugerayo kandi mu buryo bw'imbaraga nyinshi uyu munsi iryo terambere ririmo kuvuga ririmo kwihuta ariko hari igihe kizagera abantu babe stable babe hamwe icyo gihe rero ukubyirukanka ni nako n'uyu muco urushaho kwinjira ni nako urubyiruko rushaho kubyinjiramo cyane ko babihaye n'agaciro bikaba bikoreshwa mu bintu by'akazi bikaba byinjiza bifite icyo bitungishe uburyo bitunze abana ibi bintu bizageraho bigira imbaraga ku buryo no mu ntara bizaba bitunganye rwose ibi bintu abantu bakora gakondo abantu batandukanye n'abandi bantu benshi akenshi usanga abantu babikora kubera ko ari uko babikunze atari uko bakurikiyemo amafaranga cyane ko tuzi ko abenshi baba batekereza ko muri gakondo nta mafaranga arimo nk'abo mafaranga ya mbere kuko tuzi hari ibitaramo byinshi mwitabire yaba no hanze muri Cameroon mwagiyeyo sinzi niba ari no mu Bubiligi niyo mwari kujya cyangwa aragiye ngira ngo ibintu byo no mu Faransa twagiye mu aha ndimo ndibaza nk'amafaranga ya mbere wakiriye muri ibi bintu yari nkangaye ya ni wavuga uti nibura yangaye kari murori rwose ako ndakamenya ni uruvuga uti naguhisha cyane bitaraho nibura ngo tubuye tuti ijya byose mamaruwete mu nzu ye tuzi neza yubatse nziza cyane arimo kuzuza aya mafaranga ari muri bimwe byaturutse yaba ari nkangaye yari hagati yangaye nangaye Yosefura hamwe abantu. Niba kugira ngo tumodive n'abandi bose baravuga bati bya bintu z'ukubikunda gusa. Reka mbabwize kuri kandi mbingiye mwo kabyara. Murakoze ko mugiye kumbwiza. Ibintu bya ruswa ntago bibujijwe ntimubizi. Ntabwo ari ngombwa ko mvuga umubare. Yego. Ariko ni hagati ya yangana yangana. Oya, oya buretse tutazavugisha ibintu bitavugwa. Kuko ntabwo ari amafaranga ari fixe ngo uvuge ngo mpora ntushaya nkora kuri aya nkora kuri aya ntabwo ari ngombwa ko mvuga ngo nibye ariko icyo nakumaraho impungenge muri gakondo harimo ubuzima harimo ubwo bushobozi burahari uhura na kayirebwa bwa mbere n'icyo wamubajije twahuye rero ari igitangaza ubu se nta nubwo namubajije naramurebye gusa byarandenze guhura nawe ko nyine nahoraga mwumva muri famiye yanjye nahoraga mwumva numvaga ari igitangaza duhuye sinavuze naracecetse ndaceceka ndamwitegereza gusa ndeba movement ze zose ndamwihorera ntago namubajije ahubwo niwe wayobe wibyanjye arambaza yakubajije ngo iki niyo ikibazo cya mbere yakubajije twahuye ndi kumwe n'abastar ndi kumwe na Miss Chanel na Dadi de Maxime twari tugiye kumwikiriza kuko yashakaga abakoliste
hanyuma rero nanjye banjyanayo twari batatu tugomba kumwikiriza hanyuma dukora repetition turimo dusubiramo indirimbo abandi bose bararirimbaga njyewe nari natunguwe urumva gutaza ibyo byo byakureye byari byandenze kumubona imbere yanjye arimo aririmba byari byandenze hanyuma hari indirimbo bakunze gusubiramo abanyarwanda bakunda cyane yitwa umunezero ako wadoga igitero kimwe cyane nibura tukumva waretse ngarangiza inkuru nacyo nacyo noneho hey. Ndayiririmba humura ntakibazo ntakibazo kuko dukeneye nibura nk'igitero cyayo kimwe kugira ngo twinjire muri iyo mudu neza tubyumve ariko ntacyo dusohereze kuri iyo nkuru hanyuma rero bandi barayirepese bayisubiyemo ariko basa nk'aho batayikoze uko tujya tuyumva kuri radio urumva nyirindirimbo ayiririmba uko abishaka kandi yayiririmbye neza rwose ariko uko bikurikirana hari ukuntu uva mu cyiciro cya mbere hari ibitero bitatu bibanza hari n'ibindi bitatu bisoza harimo aka instrument abanyarwanda bakunda cyane kazamuka hejuru kumva kararyoshye nako katangiraga radio muhabura rero ntibagacuranga kuko twari turi muri repetition bisanzwe byari kugira ngo atwumve uko turepe ko tuyiririmba uko tuyikiriza urumva yari buzabikore nubundi ariko akeneye kumva abantu bajye kumwikiriza baririmba bate nge rero nari ncecetse kuko narayikundaga cyane nashakaga kuyumva arimo ayiririmba n'abandi bamwumve na bya bindi byose kuko ariwe koko hanyuma dushoje repetition ajya muri chambre kwitunganya hanyuma nsigara mvuga nti ariko hari akantu mutashyizemo kakantu ko barambira batakahe se batakaye ndabwira ndakavuga baraseka bakipeti baraho baraseka ariko baragakora baravuga ati koko ntabwo twagakinda ariko abanyarwanda niko bakunda bahita bagashyiramo hanyuma rero mpita njyewe nyiririmbira ubwanjye ndabiririmba kugira ngo banyumve kuko harimo umuntu urimo kurekarama ngo ijwi ryanjye ntiyaryumvise ndavuga ntireka nyiririmbe natangiye kwiririmba kugira ngo yumve ijwi ntabwo nari mfite gahunda yo kwisubiramo ntangiye kwiririmba wahita atangira gukoma kuri instrument atangira gucuranga ati wewe wirekeraho ukomeza twumve na ka kantu wavugaga ahantu kare buze kugwamo Cecile rero yagize ngo ni CD bashyizemo hahita azavuga ati atako kantu koko kako kantu tuzi ko ari byo ati mugasubira mako kantu batirekada bati ntabwo ari CD dore nuyu urimo kubiririmba arumirwa ayoberwa umuntu nuwa umukobwa nuwa he umwana nuwande haramaze ati wa mukobwa w'uruwande rero mwabanyarwanda mwe dufite ibyago by'uko abenshi muri twe hari icyiciro kingana nanjye n'ikiri munsi yanjye ho gato n'ikiri munsi yanjye ho gato tutaza abantu dukomokaho bose buri abantu bakuru ba kera iyo muza gutura uwande yivugaga byose twebwe rero tuba tugarukiye kuri papa gusa hari igihe twasangaga na basogokuru batabaho ntawe ubavuga kubera ubuzima bwari buri mu Rwanda ukaba utabazi ukaba uzi papa gusa abandi utabazi ndamubwira nti ngaho rero ndasobanura nti ibi bintu ndabikwiza he ariko mubwira ubyara mama nsangara muzi cyane ahita amaze ati ye atura uwande atura umukobwa wandi ubwo ndamubwira mama kinagangwire cy'ukuntu bakinaga utubuye mu muhanda arishima aramubwira ati nta kindi mama wawe yari kunsigira atari wowe rwose akakumpa pe numva ndanezerewe nuko nibwo twamenyanye mwamuramenyanye uravuze uti ngize umugisha ndakubonye uri mukuru mfatiraho icyitegererezo sindi bukure kure ngomba kugenda muri uyu mujyo wawe singombera kubivuga gutyo kuko Cecile yakumenye wa munyuze na ubwe ntakurekura yego numubyeyi mwiza ntabwa harara
ntabwo akunda utuntu tw'utuntu tw'udufutifuti. Ni umubyeyi mwiza pe w'icyitegererezo. Ba babyeyi ba kera uyu munsi tutakibasha gushobora, kuko twagize ibyago byo kutagira ubwenge nyabwenge turi kumwe nabo. Ariko Cecile ni umubyeyi mwiza cyane. Tutari twasimbuka hari indirimbo warumbwiye uti iyo ndirimbo twararirimbye nibura nko mu gitero kimwe cyayo tunabyumva, ubishoboye waturirimbira kimwe n'icyanyuma, icya mbere n'icyanyuma. Ubwe nganzo yasobetse n'umunezero, ingoma ntizivugire rimwe, amakondera atsikime. Ya ya aye ya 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 mvugiwe yende kibi mu byiza by'u Rwanda mere ngeze hehe ngo ndurate ndusinyeze urukundo n'urugwira n'umurava n'ubutwari n'ubupfura nibyo muco nibyo ngiro ni uwo murage w'abakuru. Ya ya aye ya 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 ya. Urakoze cyane mama Haruete. Umuntu urimo kubyumva ntabwo yamenya gutandukanya kayirebwa nawe rwose. Mpamya neza ko umunsi tuzagira umugisha wo guhura nawe nawe muri kumwe bizaba ari ibirori bihambaye cyane. Kayirebwa ni umuhanga. Oya ntabwo yamwigezaho, birumvikana kubera ko ari indirimbo ze, ariko nawe muzawe nawe uri umuhanga cyane. Urumva uburyo uririmba indirimbo ze undi muntu utakuzi cyangwa amuzi biragoye kuba yatandukanya abarimo. Hanyuma Haruete turimo dusoza, njyewe iyo ntangiye kugenda ntekereza injyana nyarwanda nkayikompara n'izindi njyana zirimo kugenda zivuka ubu ngubu, nkawe ubihuza gute? Abo bahanzi bose bahuza gute? Ntabwo ari ibintu bigereranywa. Ntabwo ari ibintu bishobora kugereranywa. Gakondo yacu irihariye. Irihariye ku isi yose, nta gakondo isa nayo. Ntabwo rero nabigereranya n'izi zindi zisanzwe dusanzwe tuzi, kuko nyine ni zifite style y'amahanga. Zifite rero uburyohe nazo bwazo, ariko gakondo yacu irihariye, si ibintu bigereranywa rwose. Ejo hazaza turimo turabona abana barimo kubyiruka ubu ngubu, umunsi turi buze kumva Haruete atagishoboye kuririmba, waba ufite se nibura indimi zirimo gushibuka ngo uburyo twavuga tuti ejo tuzabona Haruete mushyashya cyane. Imana ntabwo yaguha amahirwe y'ibiryoshye nk'ibi ngo nirangize kuzimye, ntabwo bishoboka. Ntabwo yarorera ko mfitemo abana bafite ukuntu nabo babijyamo nkabyumva ko turimo dusoza yakwemera. Ni icyumva wakisabira abanyarwanda bose bakurikira iyi 3D TV? Nasaba abanyarwanda gukunda u Rwanda. Nasaba abanyarwanda kugaruka ku mutima w'u Rwanda. Nasaba abanyarwanda kumenya abari bo, kwiha agaciro ubwabo. Gukunda ibyo hanze cyane. Iterambere ni ryiza rwose kandi ni ryiza pe. Turibemo, ariko turibemo turi abanyarwanda. Turikunde turi abanyarwanda, tunakurikira iby'ingenzi biri muri ryo. Turi abanyarwanda. U Rwanda rwacu rugumeho, rukomeze rubeho kugeza igihe tutazi. Ariko abanyarwanda baguma ari abanyarwanda kandi bakunda umuco wabo, kuko hari indirimbo ivuga ngo kunda kamere niryo bara ryawe rikuriho ntirisibangana. Dukunde kamere yacu, dukunde ibara ryacu. Murakoze cyane Haruete. Mbere yo gusoza gatoya, ntabwo waducika hari indirimbo
Eh twibutsa abantu ko ari weta jaririmba cyane mu makwe eh nanjye mvuza makwe bya bindi ngo amakwe ari weta jaririmba mu bukwe abantu baramutumira cyane akaririmba mu bukwe yaba gusohora abageni yaba kwiziza ibirori nk'ibyo ngibyo twibutsa abantu ko uwa mukenera arwete yamubona kandi arahari cyane ntabwo ari umubyeyi ukunda bya bindi byo kubura cyane yarakaza araboneka siko bimeze ndaboneka rwose kandi ndirimbe cyangwa dusohorezaho rero nzi neza ko dukunda abantu twese iyo turimo kuyumva indirimbo yitwa urugendo rurerure nubwo aturimbire bitero nkabinga cyangwa se kayiduha yose niba indirimbo ni inkotanyi ntabwo indirimbo yacibwamo kabiri niba mudafite umwanya umwanya urahari ngaho yitiririmbe rwose rwose pe indirimbo y'inkotanyi ntabwo ari indirimbo bacamo kabiri mujye mubyirira murakoze cyane rwose ko iyi ndirimbo ni indirimbo ifite amateka akomeye ni indirimbo isobanura umuruho n'umubabaro n'ubwitange bukomeye yego niyo mpamvu idakwiye gucibwamo kabiri niyo mpamvu nanjye nari navuze ko ari ndirimbo turi buze gusorezaho kugeza nibura tunayiryoherwe tuyumve cyane mbega urugendo rurerure inzara n'inyota ndikunzira imvura y'amahindu ntari bubone inzu Ngibaza icyaha nacumuye mu Rwanda nabaye igicibwa mu gihugu Ubugome bwawe burarengeje wabonye duhunze utisinshizwe utanga amafaranga ngo batumarireyo iyaturemye kinga amaboko kugeza na n'ubu tukiriho wagishijwe namurarahira imwe yabereye icyanika n'indi yabereye ikampara cyangwa se izindi zose zo wazivuze wiki igisubizo cyazo nticyabuze mu kwa cumi intwari turambuka ubonye dutambuka bya kigabo ufatiye Zaire ujya guhuruza ujya mu Bufaransa no mu Bubiligi uti mu mpabazungu ndarwokoye bukeye abazungu bahageze ubwo kamanda waca komeza akazi ke mu minota mike ya rurambikana umwana w'umuzungu atangira igifaransa ati arme d'inkotanyi sans courage bukeye abahinda mu gihoro bahurura n'indege na bya bimodoka arapi ibibonye ituma arapigi ucitse ku icuma yabangira ingata ati singiye kwicwa n'inkotanyi wirirwa ubeshya mu baturage ngo inkotanyi ntizize zirabashuka radiyo muhabura mbese yavuye he ko wumva tutize turinjiji reka tukubwire uko dukora mu Bubiligi wirirwa niho dukorera ibiro bikuru byacu biri Kigali nawe ibyitso byacu nibyo musangira ureke bariya wabeshyeye urakoze cyane mama Rweta ngira ngo twibutse abantu ndetse n'abakurikiye bose 3D ko badukorera subscribe kuri channel yacu ndetse baganatanga comment kugira tumenye ibyo tuzaya twongeramo bibaryoheye Rweta kimero zawe ugushaka yakubona gute ushaka yambona ndayitanga nimero yanjye ariko mwokabyaramo yego nyine nakazi nakazi nakindi
nyamuneka abamugurikiye bose mujye mumuhamagara arakazi ko ni umumama cyane rwose uranga umubyeyi ufite abana benshi barindwi nkwiye kurera ni ikinyabupfura yego murakoze nimero yanjye ni 0 7 8 41 25 74 Nimero ni 0 7 8 41 25 74 74 0 7 8 41 25 74 74 Abamushaka bose bazajya bamutumira ariwe karame turagushimiye cyane murakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu murakoze n'ubutani tugushaka tuzakubona ndahari cyane Imana iguhe umugisha murakoze cyane namwe kandi